Tica, ndatsinze. Nagezeho nyine kare, baravuga ngo ndakora isaha nyine nasabye igeze. Ndagiye kuri mashini, ndakora, haza n'ibyo wanyigishije, nkora neza nitonze, ubwoba ntabwo mbona, haje amanota rwose, ndatsinze. Ibyishimo ni byinshi, na permis burya uzayima ama igateke. Ibyishimo ni byinshi, nari nkoze inshuro nyinshi. Oh mana we, ubwo rwose ukora ibintu uzi, uvugisha ukuri. Ati njyewe aho ikizami mbere gahunda bari gukora rimwe, ndagiye rwose ku kizami cyanjye, nkora ibintu nitonze, nize wanyigishije, amanota agararutse rwose, uratsinze. Ndicara ndegamira, umupolisi araza ati: "Kutagenda, mbona watsinze?" Ati: "Genda, nyuma y'amasaha 6 ujye ku irembo yandikishe." Rwose ngeze ku kigo, njya gufata ya fishi nigiraho moto, ndahagira ndakubura nyine, nongere mwitegereze umwarimu wanjye. Rwose ujye ukomeza uhatane nanjye, iyo unyigishije ndakumva, ariko iyo numvishe ndafata pe, ndafata. Ndagushimiye cyane, thank you mwarimu. Wenda na biriya bizaboneka biri inyuma.